Ayese reka tubasuze rero tubifuriza igitondo cyiza twizere ko mwaramutse neza twizere ko ijoro ryagenze neza cyane turi mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri rero turi ku itariki ya 30 zo ku kwezi kwa mbere umwaka wa 2024 reka mwese tubifuriza igitondo cyiza rwose igitondo cy'umugisha kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe natwe tugarutse muri studio za Lazo TV show kugira ngo tubagezeho izi update na makuru azindutse nkuko mumaze kubimenyera urugamba rwa hano ku butaka bwa Republika Demokarasi ya Kongo na rwo rusigaye ruzinduka ku buryo abataka rwose bafatirana bugike cyangwa se butari bwanacya neza usanga rwose inshuro nyinshi mu masaha ya saa 11 n'iminota cyangwa se mu masaha ya saa 10 saa 9 gutyo baba batangiye kugaba ibitero haramakuru rero tumaje kugenda tumenya niyo mpamvu natwe tuzindutse kugira ngo tubagezeho izi update zigiye zitandukanye mu bice bigiye bitandukanye nyuma yuko ku munsi w'ejo rero bivugwa ko ihuriro ry'ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo ryabonye abatanzania basaga nabo bizeye cyane nabo bakomeje kugenda bahunga ubu noneho kugeza ubu ngubu bari bafashe gahunda yo kugenda biyegeranya bihuza mu rwego rwo kugira ngo babashe kurebera hamwe uburyo bafata icyemezo cyo kuza kugaba ibitero no kuri M23 bahuje imbaraga ndetse ngo bakaba byutse bagaba ibitero ariko ngo basanga M23 nayo rwose basanga M23 nayo iri maso cyane iba yabimenye nk'ejo nayitangira kwasubiza bikabivugwa yuko n'ubundi muri ibyo bice bya Kaluba ndetse no kuri Mushaki uyu musozi wa Mushaki ndetse na Muremure ariho habashije kugenda hagabwa ibitero mu rwego rwo kugira ngo barebe uburyo bahigarurira rwose ndetse turaza no kugoroka ku buryo abarundi bakomeje kugenda bashyamirana n'aba FARDC ndetse n'abazalendo aho n'ubundi aba FARDC ndetse n'abazalendo bakomeje gushinza ingabo z'abarundi kuba zararangaye zigatuma n'ubundi bakubitwa inshuro ndetse bakaza no kwamburwa uyu musozi wa Muremure n'ubundi warogenzurwaga n'abarundi cyangwa se ariho ibirindiro by'abarundi kugeza amagingo yangara bakaba bari kurwana no kureba uburyo bawisubiza nitwa Emile Karamugire rero muri studio ntago ndi nyenyine ndi kumwe na mugenzi wanje waramutse gute twaramutse neza turabona igitondo kimeze neza wowe waramutse gute bwana Emile nanjye meze bo meze fresh cyane kabisa ubwo reka twizere ko nabakunzi bacu ari uko ariko nkunda kuvuga ngo ku muntu utameze neza nawe yihangane rwose dusoje ukwezi niba bitarakugendekeye neza uko kwezi kwa kabiri tugiye kwinjiramo rwose reka twizere ko ibintu bizagenda neza ibintu bizamira fresh ubwo kandi nuko nguko tugiye kuyatangira abo bamakuru mashyashya turaza kurebera hamwe ifite nayahe makuru yo abari menshi hano ku butaka bwa Kongo ibintu bikomeje kuzamba hano ndi kubona amafoto agiye atandukanye aho ibisasu byaraye bitewe byagiye byangiriza ibikorwa remezo byinshi bitandukanye urabona nk'aya mafoto yagiye yangiriza imyaka y'abaturage ndetse anakomeretsa bamwe mu baturage ibyo byose turaje tubirebere hamwe turebe ikiri gutera leta ya Kinshasa komeza kugenda yibasira abaturage bayo Yego yego ubwo nuko rwose abakunzi bacu tunabasuhuje tubifuriza igitondo cyiza aba badukurikiye bari hano mu Rwanda mu bice bigiye bitandukanye haba rwose hano muri uyu mujyi wa Kigali mu burasirazuba bw'u Rwanda amurengera bwaryo amajyepfo ndetse n'amajyaruguru tubifurize kugubwa neza abadukurikira hano ku mugabane wa Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye abantu muherereye rwose hano i Kampala mu gihugu cya Uganda tubasuhuze cyane areka dusuhuze n'abari Tanzania nabo n'abaturanyi abavandimwe b'abarundi bo dukunze kubita abavandimwe abarundi turaza no kubagarukaho cyane turabagarukaho kuko bafite amakuru menshi cyane na nyuma yo kushaka kwigira inshuti na Kongo nabo basigaye bari guhora kuri front page cyangwa mu bitangazamakuru bari imbere cyane uzi mvuga ni rwose Everiste ndashimiye aherutse kutangaza avuga ati mu ijambo ndatekereza niba ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru niba ari ijambo risoza umwaka yaravuze ati twebwe dufite amasezerano twasezeranye na Congo ubwo ni umunyamakuru arumubajije arangije aravuga ati nta kuntu urugo rw'umuturanyi rwaba ruri kwakangana nirwo kuruzimya ujye kuruzimya kuko nawe rwawe ni rwaka ntazaza kuruzimya none ariko wagiye kuzimya ndabona ari kuzimya
niwe wagarutse ari gushya ahubwo ushobora kujya gukiza ari ukuntu buriya mu cyaro abaturage bajyaga barwana nko mu rugo ugasanga umugabo n'umugore barwanye tugahurura ngo tugiye gukiza bagahita barekera kurwana ahubwo bakaguhondagura cyangwa bakaguhindura umusazi na n'Uburundi rero bishobora kuba ibyababaye hari uku bimeze kuko bagiye bigize intwari none bagarutse ari ibigwari Hanyuma ubwo abadukurikirana none baherereye mu bihugu bijye bitandukanye haba hano muri Congo ndabizaba badukurikira ari benshi haba mu bice bijye bitandukanye mu bice bya Goma za Bukavu abantu baherereye za Bunagana za Kiwanja za Nturu abaturage ba mweso rwose wari tugura na kaga Congo yose reka tuyifurize ibihe byiza ubwo abari no mu bihe rwose by'ubuhunzi no nabagizwe ingaruka n'intambara nabo tuyifurize gukomera no kwihangana Afrika yose ku mugabane w'u Burayi Aziya Australia Amerika ndetse n'ahandi turabashuje tubifurije kugubwa neza ndetse tunabibutsa gukanda subscribe cyangwa se sabone kuba turayikanda kugira ngo babashe kuzajya bakurikira amakuru n'ibiganiro tuyona tubagezaho umunsi ku munsi tubibutsa ko dufite groupe ya WhatsApp rwose ushobora no kwinjiramo ibintu bikaba byarushaho kugenda neza cyane no kunyura muri description ukabona link ukayijoininga ukabana natwe icyo bigufasha no kuzajya wibonera amafoto n'amavideo yiba biri kugenda bibira hari imbere ku mirongo y'urugamba ubwo rwose tubifurije ibihe byiza cyane ni nako tugiye gutangira n'amakuru rwose mbona agezweho aya makuru buri yo tuzindutse bagenzi bacu abadukomyo bavuga bati ni mukanguke ibintu bimeze nabi ibintu nago byoroshye kabisa mubwira abantu baba badukurikiye uko ibintu byifashe nago biba byoroshye nago biba byoroshye ndumva ahari wenda twahita tunatangirana n'iyi nkuru ngo muri lokalite ya Kiroshe imirima y'abaturage yangirijwe n'ibisasu by'ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ibisasu rero byaraye bitewe muri iki gicuku cyangwa muri iri joro ririmo riracya byaraye bigize impact cyangwa uruhare rukomeye cyane mu kwangiriza ibikorwa remezo bigiye bitandukanye ngo ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa komeje kwangiriza ibikorwa remezo by'abaturage harimo uko n'imirima ko yononekaye cyane itewemo ibisasu biremereye by'ihuriro ry'ingabo za SADC ngo ahagana isaha z'umugoroba zo kuri uyu wa mbere tariki ya 29 ukwezi kwa mbere 2024 ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo SADC ingabo z'u Burundi FDLR na Wazalendo bateye ibisasu byo mu bwoko bw'amabombe byangiriza ibikorwa remezo by'abaturage harimo ko hari umurima wahise wangirika bikomeye cyane ngo ahatewe igisasu cyangiriza umurima ngo ni hafi na fami y'uwitwa Muhima ngo ho muri lokalite ya Kiroshe teritwari ya Masisi ngo mu majyepfo yo mu ntara ya Kivu ya Majyaruguru ngo amashusho agaragaza uwo murima waguyemo ikibombe cyarashwe n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa iboneka uwo murima wononekaye mu buryo bubabaje cyane ngo umuturage baturiye ibyo bice byagiye bigwamo amabombe baragenda bavuga ko leta ya Kinshasa ikomeje kugenda ibakorera igisa naho ari ukubahohotera bikomeye kuko ntago bibaza ukuntu banyuma yo kugenda bicwa abandi bakomeretswa ndetse n'imirima n'amafamu yabo bakaba bigenda bikomeza kuraswamo amabombe aremereye bibaza icyo barimo barazira dukomeza ariko bakomeza bagira ati leta ya Kinshasa isa n'itareba inyungu z'abaturage iyo ireba inyungu zabo gusa ngo erega abaturage bakomeje kugerwaho n'ingaruka mbi z'ibisasu biraswa n'ingabo za SADC cyangwa se RDC umuvugizi wa 23 mu bya politiko bita Lawrence Kanyuka aheruka kugaragaza ko ibikorwa remezo by'abaturage bikomeje
gusenywa n'ibisasu birimo guterwa n'izo ngabo ahanini yavuze ko ibirimo gusenyuka ko harimo amazu amakanisa ndetse n'amashuri n'ibitaro ngo ibi bibaye mu gihe muri Sake hongeye kuvugwa umutekano muke muri uyu mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki ya 29 ukwezi kwa mbere 2024 ngo nubwo byemezwa ko aha muri Sake hagomangiye cyangwa se hari ingabo za nyinshi cyane zoherejwe n'u Burundi ndetse n'igihugu cya Tanzania ngo ariko umutekano wo ukomeje kuba muke dore ko ingabo za M23 zitaboroheye ziri kugenda zibakubita abenshi bakiruka bakagenda bahungira mu duce turimo ingabo za MONUSCO zirimo zirasoza ibikorwa byabo hari mu gihugu cya Kongo ngo ibi kandi ntibibuza ko abaturage bakomeje kwicwa muri Sake aho impfu z'abicwa zishinjwa wasarendo na FDLR urumva ko kubera iki impfu ubundi nyinshi zirimo zirashinjwa aba wasarendo na FDLR ubundi abani gute bagiye gufatanya n'igisirikare cya Kongo kandi tubona ko nabo ari inyeshyamba nka urugero nka FDLR yasize ikoze genocide hano mu Rwanda urumva kugenda ikajya gufatanya n'igisirikare cya leta ngo bagiye kurwanya inyeshyamba kandi nabo ari inyeshyamba abwana Emile ibi bintu nago biba byumvikana ayeseje none nibwo twabigarutseho neza mu buryo burambuye ntekereza ko twari twabyimbitseho ku mpamvu wenda y'ubufatanye bwa FDLR ndetse na la leta y'Kinshasa nkuko byakomeje kugenda bivugwa cyangwa se binatangwaho ubuhamya na bamwe mu bagiye bava muri FDLR bakagaruka no mu Rwanda ndetse kugeza ubu bakaba babayeho neza bakaba bagarutse mu buzima busanzwe ndetse leta y'u Rwanda ikaba yarabafashije kabigisha indangagaciro ndetse ikabafasha no gusubira mu buzima busanzwe kimwe mu bahamya batanga bavuga ko ubufatanye bari hagati ya FDLR ndetse na leta ya Kinshasa ari ubufatanye nyine mu bya gisirikare bwo gufasha leta ya Kinshasa kurwanya M23 yazatsindwa cyangwa se bamara kuyikuraho bakagaruka nabo bakabafasha gukuraho ubutegetsi bwa ni Kigali cyangwa gufata u Rwanda mu byo ngira ngo wenda abantu benshi barajya babyumva wenda abari hariya muri Kongo bashaka guhungabanya umutekano babivuga babyigamba ariko igihe aricyo nuko abo bose babatanga ubuhamya babamaze kugera mu Rwanda babamaze kubona uburyo u Rwanda ruhagaze kugeza ubu babamaze kubona uburyo u Rwanda rwiyubatse babamaze kumenya neza uburyo inzego z'umutekano z'u Rwanda zikora ndetse noneho bikiyongeraho n'uburyo bakomeje kugenda bumva ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda hirya no hino umwisi uburyo ziba zikora akazi gakomeye cyane ndetse hakiyongeraho no kuba u Rwanda aruza mu bihugu rwose bya mbere binafite abasirikare benshi muri ONI mu basirikare bari kugenda bacunga banagarura amahoro n'umutekano hirya no hino umwisi so rero no ubufatanye bwaho bw'abantu naho bwaturutse ndetse ubu ngubu bikaba binemezwa ko nubundi noneho hinjiyemo n'u Burundi bukakomeje kugenda bukorana na FDLR ejo none ngo twagarutse ku nkuru ivuga ko abarundi bari kugenda batozwa imyitozo ikomeye cyane muri rwego kugira ngo binjire mu kazi k'ubucancuro byaje kwemezwa yuko bamwe mu ba FDLR aribo bari kugenda batoza aba barundi ubwo rero urumva ko ubufatanye bwabo bwo burahari ariko kandi bakomeje kugenda banakubitwa umunsi ku munsi kuko ntabwo bari kugaba igitero ngo babashe n'ubundi gusubira yari bazima kuko abenshi bari kwasiga ubuzima kuko mani kugira ngo abantu bapfe muri 440 urumva yego 440 buri abantu baba bakomeretsa bari benshi ndetse no kuzindi mpande zigiye zitandukanye kuko bafutanyije ku Rwanda urumva naho ntibiba byoroshye ariko kugeza ubu amwe mu makuru nakiriye nuko nyuma y'ibice M23 yafashe mayi bicerutse gufata ndetse bakaba baritabaje abasekabo babanya Tanzania bakaza kubakubita ndetse bakaba barabuze bacana nayo bamira bakaba barabuze icyo bakora bakagerageza kongera kugaya ibitero ngo bigarurire bino bice nabyo bikarangira byanze ingabo z'u Burundi ziri mu kagano muri Kongo
ingabo z'u Burundi ziri mu kaga nyuma y'uko zikomeje gushinzwa ko arizo zaba zaragize uruhare cyangwa se zitaritwaye neza ku rugamba M23 kaza kubafatana uyu musozi wa muremure ufatwa nk'umusozi w'ingenzi hano mu mirongo y'urugamba ndetse kugeza ubu bakaba bari kurwana no kugira ngo barebe uburyo bakwigarurira bakwisubiza uyu musozi ndetse no kuri mushaki ku murwego rwo kugira ngo barebe ko bakongera kubona hano bashyira ibirindiro bizima kugeza ubu rero kandi abasesenguzi bakaba bakomeje kugenda basaba umutwe wa M23 ko wakora ibishoboka byose ukigarurira byibuze umujyi wa Goma ukigarurira by'umwihariko ibindi bice bigiye bitandukanye by'umwihariko ibice nk'uyu mujyi wa Sake uyu mujyi wa Sake ariko uyu mujyi wa Sake umaze kubibamba kugeza amagingo ya ngaya numwe mu mijyi M23 yamaze igihe igerageza kureba uburyo yayigarura ariko ibintu bikomeje kugenda biba ingora bahizi icyakora nayo ikomeje kugenda yagura ikomeje kugenda yagura biravugwa yuko rero aba basirikare b'abarundi inyuma yuko baba bataba bamaze gutakaza ibyo bice n'imaze kuvuga haruguru kandi kareho bari basanzwe babigenzura kuko hano muri Kongo uko usanga habari ibice byinshi cyangwa sari hari abasirikare benshi bagiye batandukanye bagiye baturukana bagiye batandukanye usanga kenshi baba bafite agace bagenda bagenzura bukwabo bukwabo bakagenzura bakagenzura rero iyo baje bakagafata bakakabambura usanga bibare ikibazo babandi bo hirya bahita bavuga bati ni mwebwe mutumye dukubitwa ugasanga nabo bwabo bagiye gusuramo bagiye kurwana ibyatumye abarundi benshi bongera kuvuga bati twebwe turashaka no gusubira iwacu kuko nta kintu turi kurwanira tumaze kubona yuko twashutswe tumaze kubona yuko atari ubutumwa bwa East African Community twajemo atari ubutumwa bundi twajemo ndetse kugeza amagingo ya ngaya bikaba bikomeje guhuzwa noneho n'uburyo ngo baba bari kugenda basunikirirwa imbere ku rugamba bavuga bati mwebwe mwaje guca inshuro mwaje gushaka amafaranga ndetse kugeza amagingo ya ngaya bakaba bari kureba imirambo ya bagenzi babo bamaze gupfa nabo bagahamuka ko mbona se hano ngo ingabo z'u Burundi zongeye kuzamuka imisozi ya Minembwe ku bwinshi cyane ngo zimenye aho ngaho Minembwe Yego tumaze iminsi tubigarukaho rwose hari abasirikare bari bamaze iminsi ubundi Burundi bari kwitoza ndetse niyo nabo bagombaga kuza gutera ingabo mu bitugu ababandi basigaye barwanya M23 hano mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri ibi bice bigiye bitandukanye muri teritwari ya Masisi uru rubyiruko rubarizwa mu ishyaka riri ku butegetsi rya SNDFDD kugeza amagingo ya ngaya byo ryagera amaze gutangaza ko rifite ubwoba bwo kuza kurwana na M23 ubundi nta muntu n'umwe utagira ubwoba ariko kubera yuko ari itegeko urumva bavuga ko ubundi bababwira ko baje kurwanya umwanzi ready tabara ariko iyo bageze noneho impamvu ubona abarundi bose uzumva menshi abazanyura igoma urumva bazaba baje n'indege urumva ariko igoma ikibuga cy'indege cya Goma ntabwo bakiri kukizera nyuma yuko M23 ifunze ara kandi kabuga k'iminembwe ngo niko bari kuza bahitiraho hano iminembwe rero ho biba binoroshye n'amaguru ho baraninjira nkuko rero wenda rubivuze reka mbigarukeho noneho mbanze nanaye abasomera neza kugira ngo banumve uko bihagaze ingabo z'u Burundi ziheruka kuva mu Minembwe zigana imbaraka zongeye kuzamuka zerekeza mu Minembwe kandi ho mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo mu cyumweru gishize mu mpera zacyo nibwo ingabo z'u Burundi zabaga ku kibuga cy'indege cya Minembwe ahitwa ku Kiziba zahavuye mu buryo bw'ibanga kuko abaturage baturiye komine Minembwe babyutse ku wa gatanu tariki ya 25 z'ukwa mbere 2024 basanga ingabo z'u Burundi nta zikiri aho zari zisanzwe ziba aho Kiziba ngo nyuma byaje kumenyekana ko berekeje inzira yo kwa Murima banyura mu biro mu
mu bigobogobo baja ibaraka cyabajya ibaraka muri teritwari ya Fizi ngubwo bageraga ibaraka kuko bari abari abasirikare benshi cyane babarirwa mu magana abaturage bo mu bwoko bwa ababe bw'ababembe bagize ubwoba bwinshi ngo nibwo umusirikare mukuru ureba ingabo za FARDC muri Ibaraka yakoze ikiganiro n'abaturage abasaba gutekana ababwira ko ingabo z'u Burundi ko zitagombye kubatera ubwoba ngo yagize ati abaturage birabakwiye ko mugira ubwoba kuko hari ibyo mubona mutari musanzwe mubona ariko rwose muhumure ingabo z'u Burundi ni inshuti za RDC cyane inshuti zacu muzatinye ngo ingabo z'u Rwanda numva ukuntu abantu babiba insangano ngo mwitinye ingabo z'u Burundi ngo kuko ni inshuti za Congo ngahubwo ngo mutinye ingabo z'u Rwanda n'ingabo nabo bafatanyije ngo Minembwe Capital News dukesha aya makuru imaze guhabwa amakuru ko ziriya ngabo z'u Burundi ngo zari zamanutse ibaraka ko ubuzongeye kuzamuka azigana Minembwe ngo aya makuru akomeza avuga ko bazamukanye ibikoresho bya gisirikare byinshi cyane bigaragaza ko bashobora kuba ari ibikoresho bari bagiye gufata aho bari bagiye nyine ngo nanone kandi hari amakuru avuga ko bari boherejwe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kurwanya M23 bakaba bagarutse ku mpamvu z'uko ingabo z'u Burundi zirimo gupfira muri iyo mirwano ku bwinshi ngo aba basirikare b'u Burundi bongeye kuzamuka imisozi miremire y'umurenge ngo mu gihe twirwaneho yashinje igisirikare cy'u Burundi kuba cyinjiye mu mugambi wo kurimbura abantu Nyamurenge ibiri mu itangazo twirwaneho yashyize hanze mu gitondo cyo ku munsi w'ejo kuwa mbere urumva abaturage nyuma yo kugenda babona ko ngo mu Burundi ari gukorwa imyitozo n'amanama atandukanye yo kugenda barimbura ubwoko bw'abanyamurenge noneho ngo bakabona basesekaye hari murenge ngo ubwoba ni bwinshi bwana Emile baravuga ko bashobora kuba bagiye gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje cyangwa se ngo byo kurimbura ubwoko bw'abanyamurenge ariko ngo kandi wenda twitse kuri aka kantu umusirikare wa Kongo uhagarariye izi ngabo hari Minembwe ngo yahumurije abaturage ababwira ko ngo Abarundi ari inshuti zabo bagomba gutinya abaturage cyangwa ingabo z'u Rwanda batagomba gutinya igisirikare cy'u Burundi wowe urabivuga iki bwana Emi ibyo ni ideology isanzwe ibarizwa hano ku butaka bwa Kongo ndetse yamaze no kwinjira mu Barundi Abarundi benshi ariko ikitangaje nuko abarundi benshi b'abaturage bo batabibona kimwe nuko ubuyobozi bw'abarundi bubibona cyangwa se ubwa Kongo kugeza ubu rero na abarundi nyine bakomeje gufatanya na Kongo mu rugamba rwo kwanga u Rwanda no gusebya u Rwanda ndetse no guhangana na 2023 ariko kandi ibingibi nanone bikongera bikagendera ku nyungu abarundi bafite muri intambara hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo umvishe ko rero aba bagabo bashobora kuba bagarutse nyuma yuko bari bazamaye kugira ngo bagiye ku rugamba nabo ariko bigendanye no kuba baje kumva amakuru ubundi iyo turi gukora amakuru nka gutya tukavugisha ukuri twabwira amakuru y'ukuri buriya rwose bifasha abantu benshi bifasha abantu baba bari mu bice bigiye bitandukanye kugenda basobanukirwa kuko ubundi ubu ngubu ikintu tugiye gukora tugiye kubabwira tuti rwose nimushake mujye mufata gahunda mwebwe mwicikire bagomba kumenya ibitero bigeze kuko nudahunga wazanye ndi maze kumenya uburyo M23 yataka FARDC imaze kubamenya ubuse abacancuro ko twumvaga abacancuro baje hano muri Congo abacancuro barwanye mu Burusiya barwanye hehe ko tutajya twumva ngo bari ku rugamba sahize bamaze kumenya M23 yagiye bakoramo
irabakubitira bahabura abahabura Burundi ariko nyuma yo kuzikoramo bari bihaye byo kuzamuka ngo basa nabongeye gusa n'abasubira inyuma kuko ngo nyuma yo kugenda hapfira ingabo z'u Burundi nyinshi burana bo batinyemo birinze guhita bashaka kongera kwataka nubwo bari bazamukanye n'imiganda n'intwaro ngo nyinshi cyane ariko nta gitero bashobora guhita bagaba babanje gusa n'abatinya ubwana Emile ibintu byababayeho birakomeye cyane yego nkuko rero umugenzi wacu yaramaze no kugenda abimbwira rwose mutumwa yaranyohereje yambwiye ko nk'ibisanzwe mukanya agashize rwose mu masaa 10:32 nibwo ihihuriro ry'ingabo za Republika Demokarasi ya Kongo ryongeye kugaba ibitero bikomeye cyane n'ubundi mu duce twa Kaluba ndetse no kuri umusozi wa Muremure ndetse no kuri Mushaki mu rwego rwo kugira ngo rero uburyo bahisubiza nyuma yuko bivugwa ko ya drone ku munsi w'ejo yaje afata neza ngo hari ibirindiro bya 2023 ariko kugeza magingo aya ngaya nkuko bikomeje kugenda bigaragara none ngo baje gusanga 2023 nayo iri maso dore ko itagisinzira ndetse iba yamaze no kugenda imenya uburyo ibintu bihagaze ariko kandi wenda mu kiganiro cyacu gikurikiraho cyangwa se mu kindi kiganiro turaza guhamagara mugenzi wacu ku murongo wa telefone kugira ngo abashe kugenda atubwira byinshi bikomeje kugenda abivugwa cyangwa se byinshi bikomeje kugenda bigaragara kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza ubu noneho nyirizina gace aba imirwa naherereyemo ndetse n'uburyo abaturage bamerewe cyane cyane kintu tuba dushaka kumenya kwanza ni n'ubuzima bw'abaturage kuko nibo bagirwa ingaruka n'iyi mirwano ku buryo bukomeye cyane kurenza n'abasirikare babari kugenda barwana ubwo mugenzi wanjye nizere ko dushatswa na soreza tukaza kwifasha mugenzi wacu mu kiganiro gikurikira agaduze indi update ibyinshi biraza kuvugwa mu masaha akurikira ari imbere ubwo turi buhamagara imboni yacu iri hari mu gihugu cya Kongo ndumva twababwira ngo mukomeze kugira umunsi mwiza ibyo mukora byose muhirwe ariko tubibutsa no kujoininga groupe kuko iri gutambukiramo none w'amakuru akomeye cyane hari abantu bibereye hari za Kongo bari kugenda batwereza n'amavideo ndetse natwe tugashyiramo andi imboni zacu ziri kugenda ziduha urumva mudakomeza gucikanwa n'aya mavideo n'amafoto ndetse icy'ingenzi bura no kuganira abenshi bamaze kuba inshuti barimo baraganira nk'abavandimwe bakabwirana ibyagiye biba hari nk'umusirikare w'u Burundi wapfuye twababwiye bahita banatwohereza umugore we n'umuryango w'abamozi urumva groupe yaryoshye